ndi kubaha ikaze niba mukomeje gukurikirana W250 Rwanda, uyu ni wa mwanya w'isaha guteka. Ubu rero tugiye gutegurira hamwe ifunguro ushobora kurya mu gihe cyo wumva utameze neza cyangwa se udashaka gufata ibiryo byinshi cyangwa se ifunguro ushobora kwakiriza abantu, inshuti zawe cyangwa se abana. Iryo funguro rero turifashisha ibirayi. Ni crips, mbese muri make niko nababwira. Tugiye kurebera rero uburyo ushobora kuzikata n'uko zitekwa. Ibyo twifashisha ni ibirayi n'umunyu ndetse n'amavuta. Crips rero ufata ikirayi gutya, aba ari uturayi dutoya, ukifata gutya warangiza ugakata duto duto. Na urabona ko aba ari duto cyane cyane. Ugerageza rero gukata size imwe, urabona ukuntu tuba tumeze. Musaba rero gukora subscribe niba utarayikora, kandi niba ukunda n'ibiganiro byacu ugakanda na like, ndetse ukibuka no kuyisangiza inshuti zawe. Ni uku nguku rero turajya tugenda tuzikata dutoya dutoya, kandi ugerageza gukata utuntu twiza. Ibyo aba ari dutoya cyane. Nk'uko nguko mbese urabona ko tuza turi forume imwe. Iyo turangije rero kuzitegura, tuhita dushyiramo akunyu gakeya. Murabizi ko kurya umunyu mubisi atari byiza. Dushyiramo akunyu gakeya. Twarangiza tukawuvanga. Tugenda tuwusigaho. Iyo turangije rero kuwusigaho, tuhita tujya kuziteka. Ndakwereka amavuta tuzitekesha, ni amavuta asanzwe ayo mu rugo nyine. Twebwe rero turaza gukoresha iyi panu, niyo turizi kuza gukoresha, ariko ubaye ufite n'isafuriya wayikoresha. Amavuta rero ni aya ngaya tugiye gukoresha, ntabwo ari ngombwa ngo ukoreshe amavuta menshi. Hano dutegereje ko ayega neza. Turangiza nkwereke uko duteka. Ibanga rya mbere rero ryo guteka rino funguro, ntabwo amavuta aba ahiye cyane. Niyo ushaka uramanza ukazihanagura, ariko amavuta ntabwo agomba kuba ahiye cyane nk'aho tumenyereye iya firiti. Uzi ko yo aba yacamutse cyane. Aha ngaha rero ntabwo aba agomba gusa cyane, kuko ahiye cyane byahita bibabuka itarazi. Uko rero igihe kigenda gitandukanya iminota igenda ishira, urabona ko uba ukwiye no kuzihindura kugera ahari hasi hajya hejuru, ariko byo urabona ko byo bigatwara iminota myinshi. Ntabwo bitinda nk'ifiriti. Urabona rero ko aha ngaha ziba zatangiye guhindura n'ibara, nawe ubibona, kandi ziba zenda no gushya. Ikiba gisigaye hano ni ukugira ngo zumuke neza neza, uburyo uri bubone nyine ko tumutse neza, ariko wirinda yuko zashirira. Iyo zimaze gushya rero zara.
birangije kuzarura rero ugabanya umuriro w'amavuta kugira ngo nasaze indi wasigaje nazo itazibabuka. Zigashya nk'uko twategereje iza mbere zigashya. Kandi rero utuntu tuba dusa neza ku isahani urabona ko uduhaye nk'abashyitsi mu gihe cyo bategereje ko uhisha cyangwa se mu gihe cyo murimo kuganira waba ubafashe neza cyane kandi biranaryoshye pe. Ndagusabye rero kura subscribe niba utarabikora kandi nimba waranayikoze ni iby'agaciro cyane byo bikagusangiza abandi izi video. Bye, ndabakunda cyane.